mpitamo gufata umwanzuro wo kuba urumuri no kuba umucyo nandika Bibiliya itukura igamije gukura abantu mu mwijima baguyemo kiye kirekire nyita Bibiliya itukura kubera yuko amaraso menshi cyane yaramenetse ameneka Imana twese twemeraga iri omnipotent omnipresent omniscient ibera hose icyarimwe izi byose ishoboye byose ibintu byagiye biba byinshi cyane bimena amaraso byose nabigarutseho ngira ngo nereka abantu yuko bashobora kuba barizeye baringa bashobora kuba basoma ibintu birimo baringa iyo mana yose waruvuze ishobora byose urayemera iyo mana ishobora byose ntayihari ahubwo hari amatora yo gutora yashobora byose kuko iyo bitiraga ko ishobora byose byarayinaniye byayinaniye abantu bapfa buri munsi nawe te nibaha badafite nicyo cyakagombye kuba gikorwa apana kuva ngo nutwufite duke batugutware kuko nkuko bihari kuko nkuko birwa batwara abantu byabo babashuka ngo bararimbutse bageze gute nimbe n'Imana ibaho ikaba ari yaremye umuntu we wumva yuko yaremye umuntu ikarangize kanamwirimburira icyo gihe yaba ari igicucu yabituzuye mu bye no urumva umunsi nahura nayo nayibaza ngo wangize impfubyi kubera ikisha yansubiza ngo iki n'ugukubita n'ugukosora nta bintu byinshi nigiriveho kandi n'ibintu bigaragara nuko idahari nimbe yaranashoboraga byose ubu yarapfuye hakwiye kujyaho iyo kwisimbura nta ikomaguru biranditse yuko izaza nk'umujura kuko aba yagiriye nabi ni benshi genda savura nsinze icyo ngukundiye urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire beza kugubwa neza uri hose ukurikira ibiganiro by'urugendo online TV ndagushimiye cyane from Kigali to Lucizi aha muri kureba na hano heza cyane muri Lucizi Progress hoteli nziza cyane ushobora kubonamo ikintu cyose ushaka nimvuga ngo ikintu cyose ushaka nyine ubwo yujuje ibisabwa ni handi ushobora kuza ukaryama neza ni handi ushobora kuza ukarya neza ni handi ushobora kuza ukabona serivisi zose ukeneye na kukunywa ibintu byose hari n'umwihariko mwiza cyane iyi ni jaride twicayemo rero muri Lucizi Progress hoteli iri ku muhanda mu mujyi wa Kamembe nicayemo niho njye gukorera ikiganiro namanutse I Kigali ndi kumwe n'umuhungu wanjye Maris TV mugiho nyaboneka mukore subscribe no gushyigikirana muri rwa rugendo kugira ngo tuzamurane nawe umushyigikire murebe ibiganiro by'idore ko afite ibiganiro byiza cyane ubundi dukomeza urugendo rwacu uyu munsi rero hano nicaye ni muri jaride nziza cyane nyine yo muri Lucizi Progress Hotel niho ngiye gukorana ikiganiro n'umugabo hirya no hino turabagendera tukabazanira abantu batandukanye tubazanira abantu basenga tubazanira abantu ba rimwe na rimwe bapaganye ariko bafite ubuhamya bwo kutubwira uburyo bavuye mu murongo wo gusenga uyu mugabo narimaze iminsi mushaka ariko Imana ishimwe ko mubonye uyu mugabo numvisha amateka ye ngo ari gukwandikiye bibiliya muraho neza yego muraho namwe nari ngiye kugusuhuza ariko kubera ntazi ibintu biri muri bibiliya yawe birancanze uyu muntu akubwiye Yesu ashimwe yabakosheje oya ntago wabukosheje uko njyewe nemera yuko ubumwe mu budasa ariko kandi nanone tukuzuzanya yego yego nakugayira noneho Yesu noneho rero Yesu ashimwe nta kibazo urakoze cyane eh barasubiza ngo ahimbazwe wenda niko musubiza mwebwe ariko nge siko nasubiza kuko hari ibindi byo guhimbazwa bitariwe nemera bitandukanye nibyo wenda wemera ariko kububyemera gutyo ntago nawe nabikugayira kukuri wowe nange ndi ngewe kandi wowe nyawe nange nkaba nge nyawe nta mpamvu nimwe ukumva ko waba fotokopiye cyangwa mbe fotokopi yawe ibyo ukunda bari byo nkunda cyangwa ibyo nanga bari byo wanga oya nabantu mwe naganire n'abantu benshi iki kiganiro banje kwiragiza Imana yo mwijuru inyoboremo uyu mugabo tuganira amahoro kuko ndi kumva ibintu bye binteye ubwoba amazina ninde murakoze cyane nge nitwa Professor Habati Wasaga ndayisenga ndi umwanditsi wa Bibiliya itukura nkuko mwabigarutseho ndi umuyobozi w'abanyibitekerezo ku rwego rw'isi
kandi nkaba n'umuyobozi w'idini ryitwa Freedom Church ku rwego rw'isi n'ubundi. Murakoze. Icyicaro cyacyo kiri he? Musengera he? Aho dusengera, mu twe dusengera hose dukorana n'isanzure, kuko nk'uko muvuga Imana nubwo wenda iyo uvuga wenda ishobora kuba atari yo mvuga, ariko iyo wakemera niyo nakemera, twese ni uko tuzi ngibera hose icyarimwe. Aho hose rero niho twe dusengera, ntago tugira ngo ni ahangaha na hano, twe ni hose nyine mu isanzure. Ubu nahawe uri gusenga? Ubu nahanga turimo gusenga, upfa kuba wumva ya ntago ndi gusengana nawe. Uri gusenga ukwawe, nanjye ndi gusenga ukwanjye. Njye uko mbyemera. Sibo bamaze kumbwira ko umuntu atari kopi y'undi se? Yes, ntago muri kopi y'undi, ariko njye uko mbyemera mu myemerere yanjye, nemera ko igihe cyose uri free, igihe cyose wumva nta kikubangamiye, nta kiguzitiye, buryo uri kumwe n'Imana kandi urimo gusenga. Iyo banki yawe sikorera hera ko amafaranga karanabuze mutuguze? Banki ni banki y'ibitekerezo, ntago ari banki y'amafaranga. Ahubwo ni banki ya nyina w'amafaranga, kuko nyina w'amafaranga ni ibitekerezo. Ubwo rero ntabwo twaguriza amafaranga, ahubwo twe twaguha ibitekerezo. Nta nubwo twebwe tugurisha, ahubwo turatanga, abo duhaye bagaheraho bagatera imbere. Mubibitsa hese ibyo bitekerezo? Ibitekerezo bibitswe nabyo mu isanzure. Twe dukorana n'isanzure, ntabwo dukorana n'isi gusa, dukorana n'isanzure ikitwa universe. Amahinga. Ubwo byo ni ibintu bitatu uri kwivuga mu kanya, uvuze ibyo kuba kuri iryo torero ryawe, uvuga ko niyo banki kuyihagarariye byose ni ku isi, uvuga ko uri no kwandika Bibiliya itukura. Njye navugaga kuri kwandika Bibiliya ariko ntago nasobanuraga iyo ariyo. Bibiliya itukura itandukaniye he na Bibiliya tuzi, izo dukoresha nk'abakristo, haba Bibiliya ntagatifu ndetse na Bibiliya yera? Ya, murakoze. Bibiliya itukura itandukanye n'izo zose. Ntago yaje ngo izuzuze, ahubwo yaraje ngo yereke abantu umucyo, urumuri n'ukuri. Ubwo yaje kuzisenya? Ni Bibiliya yaje igaragaza umucyo, urumuri n'ukuri. Ntago ari Bibiliya yaje ibwira abantu yuko hahirwa bashavuye kugira ngo abantu babe bashavuye, oya. Ahubwo ni Bibiliya yaje ibwira abantu ngo nibabe free, babeho muri freedom. Ntago ari Bibiliya yaje ivuga ko hahirwa aba injiji, ba abantu batize ngo iby'Imana yishe abanyabwenge ngo yabishuriye abaciye bugufi, oya. Iyo Bibiliya yose uko ivuga, ahubwo ni Bibiliya ishishikariza abantu ngo batere imbere mu myigire, bige batere imbere. Ntago ari Bibiliya izivuga yuko umuntu nago kubita urushyi umusaba iburyo uzatega n'uwahandi agakubita, ahubwo ni Bibiliya yaje irema amahoro, ivuga ko abantu bakwiye kubana mu mahoro. Urumva mu by'ukuri ifite henshi itandukaniye n'izo mwasengagamo cyangwa musengeramo. Yo ni Bibiliya igaragaza mu by'ukuri umuntu nyamuntu akwiye kuba ameze gute, umuntu nk'umuntu n'umuntu mu bantu akwiye kuba ameze gute, mu rwego rwo kugira ngo uko nimbe n'iyo Mana tuvuga cyangwa muvuga ihari koko itazagira byinshi tubaza tutazabonera ibisubizo. Murakoze. Ngo asaga rero niwe tujye kuganira, amaze kubibwira neza. Sibyo ko njyewe ntabwo ndi kumwe na Osaga, ngiye kumubaza gusa. Mfite amatsiko yo kukubaza kuko ndumva ibintu byawe uri kontre y'abantu benshi cyane n'abari kureba iki kiganiro. Uri kontre yabo kuko abantu bari kureba iki kiganiro bemera Bibiliya cyangwa se bakanemera Koran. Ibyo ni ibitabo nyine bifasha abantu bitewe n'imyemerere yabo. Noneho ati ibyo byose narabibonye, mbona abantu bari mu buyobe. Mu gutangira kugira igitekerezo cy'uko wavuga ati ngiye kwandika Bibiliya itukura, ibyo byose ari byo wari wabonye bitagenda, hari ibyo umaze gukomozaho mu kanya. Nkongera nkibaza nti hari uburyo iyo umuntu ari gukora igitabo ampurisono nk'ibintu uvuga ngo wihagarariye ku isi, biba bigusaba ubushakashatsi bwo hejuru, ukazinguruka hirya no hino. Ibyo bitekerezo cyo kujya gukora igitabo cyaje ute? Ese gutangira kwandika warabitangiye? Ese igitabo cyawe cyagiye hanze? Ese wakoresheje ubuhe bushakashatsi ku buryo kizaba ari igitabo nyine cy'isi yose? Murakoze cyane. Urumva njye na nimbe wibuka neza amazina yanjye, nakubwiye ko ndi professor. Ntago waba professor uyitoraguye mu muhanda, ntago ari professor naguze mu muhanda cyangwa nyugure muri butike. Ni professor ntanahawe, ahubwo nkwiye. Nta wigiza mpa professor, ahubwo niyo nkwiye mfite,
kubera nyine igihorihori cyanjye kinyemera kwitwa professeur. Urumva rero ibirebana n'ubushakashatsi bwo narabukoze bwinshi ntago wajya gukritika ibyo utabanje gusoma Bibiliya narayisomye Bibiliya yera Bibiliya ntagatifu ndetse nabatijwe muri Kiliziya Gatolika shingiye kuri Bibiliya ntagatifu naje kuvamo njya mbe nk'ikigumuke muri Kiliziya Gatolika njya mu baporo ndagenda ndasoma Bibiliya yera ndayisobanukirwa rwose nafasha amezi atandatu ndayisoma uhera ku ntangiriro kugeza ku byahishuwe amagambo menshi nanabwirije wenda nushaka uze kumbwira ngo kire kibwiriza kimwe mu nabwirizaga nabaye umuntu ukomeye cyane aho nagiye nyura niga nanigisha mu by'ijambo ry'Imana ariko nyuma yo gusogongera kuri filozofiya nkayisogongera nkayumva koko nkumva uburyohe bwayo nasanze abantu babaye mu buyobe cyane mitamo gufata umwanzuro wo kuba urumuri no kuba umucyo nandika Bibiliya itukura igamije gukura abantu mu mwijima baguyemo cye kirekire nyita Bibiliya itukura kubera yuko amaraso menshi cyane yaramenetse ameneka Imana twese twemeraga iri omnipotent omnipresent omniscient ibera hose icyarimwe izi byose ishoboye byose ibintu byagiye biba byinshi cyane bimena amaraso byose nabigarutseho ngira ngo nereka abantu yuko bashobora kuba barizeye baringa bashobora kuba basoma ibintu birimo baringa iyo mana yose waruvuze ishobora byose urayemera iyo mana ishobora byose ntayihari ahubwo hari amatora yo gutora yashobora byose kuko iyo bitiraga ko ishobora byose byarayinaniye byayinaniye abantu bapfa buri munsi na urababona neno haje n'indwara z'ibyorezo byananiye Imana kubikemura ni ngombwa yuko rero yegura rwose akajya ahishoboye tukayishyiraho binyuze mu matora ikintu cya demokratisation des idées demokratisation mu bintu byose kikwiye kwamamara abantu bakaba mu buryo bwa demokrasi n'Imana iyo burikayobora mu buryo bwa demokrasi nk'ibi kintu kimeze nk'igishyitsi twaje dusanga ngo twumve ko kizakomeza kikadutwara uko twikiboneye gutyo ahubwo nimbe hari weakness kagaragara burya n'umuyobozi uwo ari we wese yagaragaje weakness avo hakajya habashoboye ndumva Imana ariyo yakuremye cyangwa yaremye isi n'ijuru oya ntago najyaho ngo mpakane ngo Imana ntago ariyo yandemye cyangwa ngo ntago ariyo yaremye isi n'ijuru ntago nabihakane ariko kandi nanone sinanabyemera impamvu ntaza kubihakana nuko ibyabaye kera ntahari cyangwa ibyabaye uwo munsi ntari impari ntago nabihakana kuko hari impamvu ariko kandi none simbyemeza kuko ntago nari impari nyine ngo mbishyigikire mbyemeze ngo narabyiboneye so nge nakemera icyo nabonye ariko sinakemera ikintu ngo nuko cyemerwa na rubanda nyamwinshi isi ifite abahanga benshi cyane kubera iki wumva ko ari wowe uri mukuri kandi dufite n'abandi bantu baba filozofi benshi bashobora kuba barakoze ubushakashatsi kuri ibyo bintu bagasanga ari ukuri njyewe sinemera ko ari njye muhanga cyane ukomeye cyane kandi nta n'uwo mbona nk'injiji ahubwo njye navuze yuko ku bwanjye ibyo basoma mbona ko ari ubuyobe ariko ntavuze yuko ngamije kubibakuramo nk'ubitangira gute bo bafite ibyabo barimo hari n'ababyanditse ibyo bitabo nanjye mfite ibyanjye ndimo kwandika tuzabishyira ahagaragara noho buri wese agira amahitamo yiwe amenya hagomba guhitamo kuko hamugeza kubyo abona byakagombye kuba bigeraho bimugeza nge nkigikira ikintu cyitwa interdependence and unity in diversity kigikira ikintu cy'ubwuzuzanye n'ubumwe mu budasa ntago abantu twese twasa ntago twakumva ibintu kimwe ntitwabona ibintu gutyo tunabibonye gutyo burya haba harimo ikibazo buriya n'ubusitani bwiza ntago ari ubugizwe n'ururabo rumwe ubusitani bwiza n'ubugizwe n'ibiti by'ubwoko bwinshi butandukanye burya na sosiyete nziza rero nigizwe n'abantu bafite imyumvire myinshi itandukanye ariko eno ya myumvire bafite bakayihuriza hamwe kabyara ikintu kizima niyo mpamvu ntagaya wowe kubwa Bibiliya wenda usomeramo singaye na runaka kubwa Bibiliya yasomeramo ariko nanjye sinkwiye kugawa kubwa Bibiliya yanjye ahubwo zose zikwiye kujya hariya umuturage akagira amahitamo menshi agahitamo icyo abona cyamugezeho yifuza kugera murakoze hari undi muntu mwari mwahura muhuje imyumvire n'ibitekerezo tuvuge ko nuramuka iryo torero ryawe cyangwa se Bibiliya bizabona abantu bayikurikira bayigura ndanjye ari ukugurisha wenda icyo cyo mbanze nkigarukeho gahunda yanjye ni ukuba umucyo nkabura umuri rwa rubanda naho ibirebana no kuvuga ngo hari undi muntu nawe nabona duhuje imitekerezo n'imyumvire nibyo koko arahari
uwo nguwo ni njye uba muri njye. Njye uba muri njye mpanya nawe ntabwo njya mpanganisha umutima n'ibitekerezo byanjye, ibyo mvuga mbihagazeho, njye w'inyuma nanjye w'imbere turahuza ku byo ndimo. Murakoze. Ati amatora tugatora indi mana binyuze muri demokarasi. Ubona abakandida bavahi bajya kuri ruya mwanya. Abakandida bamaje kuboneka. Kandi da bamaje kuboneka ahubwo nawe nimbe wumva wa bimana ukabishobora nawe rwose wowe kwa abakandida barahari ya Deputy imana yanjye kandi irampagije hari abakandida bamaje kwiyamamaza rwose barahari birimo birakorwa travel ya social media birakorerwa yaba ku isi no kwindi mibumbe icyende igaragiye izuba hirya hina abakandida bakomeje kwiyamamaza no kuvuga ibigwi byabo. Abakandida bamaje kuboneka rero harimo umukandida witwa urupfu urupfurura hari nk'umukandida ku mwanya wo gushaka umana cyane cyane ko rutingwa na benshi undi mukandida uhari na amafaranga buryo wari wese ubyuka mu rugo uzabona mu muhanda agenda buryo cyaba arimo guhiga na amafaranga nabo niba yahiga nk'uko yindi imana yo uwari wese bwashaka amafaranga uwari wese nabyuka akajya gushaka amafaranga kandi amafaranga nayo mana ko kurumva ko yamaniza birimo gushakwa na benshi abo ndi mukandida uhari ni science na technology bimaje kwamamara urumva mu byukuri ni na ngombwa rega yuko tugira reforme ni na ngombwa yuko tugira reforme tukapudating imana tukayihuza n'igihe Imana yabaye hizi za mikrofone zitari zabaho Imana ikabaha amashuri atari yabaho Imana ikabaha abantu batari bamenya gucanga incanga ngo bahuze amatekinoloji babyara ibindi bintu ahubwo uyu munsi twavuga ngo ese ni Imana yaremye umuntu cyangwa umuntu niwe waremye Imana. So dukwiye gushyiraho Imana ishobora kwiyadabuta kuri tekinoloji, ishobora kwiyadabuta kuri monde tugezemo uyu munsi, naho Imana yari iriho icyo gihe abantu bahumirije uyu munsi buri wese acanye kujisha. Ariko baravuga ngo niko yahoze niko iri ni nako izaba nimba ariko yagumye rikaba ariko yahoze uyu munsi abagiye kwisimbura ni benshi kuko ntekereza ko n'umwana urangije materine urimo gusukana urwongereza n'urufaransa hariya umwana amaze kumenya ibintu bya tekinoloji arimo kurusha ubwenge iyo mana ya kera ni imana y'abari bahumirije ubu ngo abantu bose bakanuye ijisho hakwiye kujyaho imana ishobora kwiyadabuta kuri monde turi ubwenge bw'abakoresha izo tekinoloji ariko ngira ngo ni imana ibutanga oya ntago ari imana ibutanga butangwa ubwenge bw'abakoresha tekinoloji butangwa n'abarimu ntago ari imana ibutanga kereka nimbe nanjye ku rundi ruhande ndi umwarimu nigisha ekonomi kereka ubwo nanjye nimbe ndi imana wigisha geography na wakaba imana wigisha izo za tekinoloji za computer science na wakaba imana no ntago imana inkoreramo ibyo nigisha nabihawe na mwarimu mbikuye ku ishuri neneho imana yo munasoma muri bibiliya zanyu mwarimu yari yarabikuye he no mwebwe imana mugenderaho munasoma muri za bibiliya zanyu ivuga ko ngo dore iby'imana yahisha abanyabwenge abishuri abaciye bugufi bari bagamije ko abantu baguma bakaba ibigoryi bakaba ibicucu bibiliya mugendera wenda nkubwiye inkomoko yayo umbabarire si ukuyikritika cyane ariko nkubwiye inkomoko yayo buriya bibiliya yazanywe n'abakoloni ni igitabo cyazanywe n'abakoloni kigamije kugira ngo sosiyete ntware race ntware tugume tube hasi cyanditsemo ibintu byinshi cyane guhera mu ntangiriro ngo dore iby'Imana yishe abanyabwenge abishuri abaciye bugufi kugira ngo twumve ko tugomba gukomeza tugaca bugufi ntitwige ngo tugane amashuri abazungu bigire bazakomeze batuyobore ugakomeza ugasoma ngo akaboko k'iburyo ni gatanga ak'ibumoso ni kakagire gute ni kakabimenye kuko bari baje gusahura bagira ngo tubisome tubyumve tubibemo gutyo hatoya mu gihe cyo kuba bagusahuye utabibwira mugenzi wawe ejo nawe akihagarara. Handitsemo ibintu byinshi cyane handitsemo yuko niba gukubita urushyi umusaba w'iburyo uzatega n'uyu musoba gakubita kuko barabanje baratureba babona turi abantu b'ibigufu nawe uzarebe wa munganire ukuntu uri umusore nk'uko nguko watera akazungu gakubita asuka agacuru tirigongo ariko bari bamaje kubibona baravati no reka tubice mu mutwe tubereka yuko hahirwa umuntu ushavuye tuzakomeze dushavure gutyo ngo nibwo tuzabona ingoma y'ijoro ibyo ngibyo byari bya kera isi turimo uyu munsi niyo guhumuka ababyigisha se abajya kutwigisha ibyo byose aba pasteur n'abapadiri neza utekereza ko padiri aje kwigisha ko byabaye business abakristo ntibature ejo yagaruka biriya ni ubusambo njye mbifata nk'ubusambo ni ubusambo kubera iki uraza utwaye imodoka nziza ngo uri padiri uzi uparika hari uhure n'umuturage uvuye kanjongo icyondo cyarenze umutwe ibyo yabyamurenze nyamara ukenere katura nabyo ngo witwarire bibiri ikabivuga ngo
abafite duke bazatwamburwa duhabwa abafite iki abafite byinshi kuko ni principe ariko monde turimo uyu munsi ni yuko abantu bakwiye gusangira ahubwo abafite ni bahaba dafite icyo cyakagombye kuba gikorwa apana kuvuga ngo nutwufite duke batugutware kuko nkuko bihari kuko nkuko birwa batwara abantu byabo babashuka ngo bararimbutse bageze gute nimbe ni imana ibaho ikaba ari yaremye umuntu we wumva yuko yaremye umuntu ikarangize kanamwirimburira icyo gihe yaba ari igicucu yabituzuye mu mutwe yabitari tayari ibimucyuye ariko akajya gukora indi mirimo yagakora ibikeze ubu we waba ufite ubwenge ukubaka inzu warangiza ukayihirikira ese ubundi ko biriya byanditsemo ngo na mbere yuko baho ngo yari ikuzi n'imisatsi yo ku mutwe wirabaze ngo kandi ntacyo umwana w'umuntu yakora ngo ahindure ku migambi y'Imana kuri we gusenga byaba bimaze iki ko n'ubundi nimba wararemewe kurimba kuzarimbuka ntacyo wahindura icyo gihe rero nge nyuma yo gusoma izo za Bibiliya nkazicengera nkazisobanukirwa nahisemo kwandika Bibiliya itukura Bibiliya igomba kwamamaza urukundo kandi kwama imana y'inyabwenge apana imana yinjije yo gukora ibyizarimbura yo kurema abantu ngo izabarimbure ikandikwamo urukundo ikandikwamo umucyo ikandikwamo urumuri ikandikwamo iterambere hakabaho kw'abantu biga apana babandi ngo bazabaho ngo kwari injiji no ahubwo nibiri kangura abantu ngo nibige arega ziriya Bibiliya mugendera uburyo ugiye kuyanereza usanga itandukanye na politike y'ibihugu byinshi biri ku isi kubera iki bihugu biri ku isi bigamije ko habaho iterambere bigamije ko abana biga uhora bibiri iravuga ngo hahirwa injiji ngo iby'Imana yishe abanyabwenge bishuye abaciye bugufi kugira ngo abantu bakomeze babe insina ngufi no dukwiye guhaguruka cyane cyane nk'abanyafurika tugakunda iby'iwacu Yesu Kristo bavuga ngo wabambwe ku musaraba ngo acungure abantu aruta Fred Gisarwigema witangiye abanyarwanda abatutsi bari barimo bicwa bagakira kandi iyo mana yari ihari ibyo byose byabaga imana ihari hari abagabo bemeye barahaguruka baremera bagwa ku rugamba bahora igihugu kuki tudasenga Fred Gisarwigema kuki tudasenga intwari zikoreshwaga n'Imana ariko iyihe mana yari irihe kuki nimbe bavanga yivuze biraba yategeka bigashoboka ngo ni Alpha na Omega ivuze ngo stop biba stop yari yananiwe kuvuga iyo jambo stop nanjye ko ndivuze ahubwo nanjye aho bukera ndajya mu bakandida njye kwiyamamariza ubumana Imana ikorera mu bantu Imana ikorera mu bantu ikorera mu bahe bantu kuko nimba yaravuze stop yakoresheje ingabo zari ziyobeye na hanyuma kuki yari yabanje kureka miliyoni gatikira iyo miliyoni yatikiye ntago yari imbaraga zagira icyo zikora zakubaka igihugu zagira bya mu mugambi wayo umugambi wo kurimbura ne nonge hakeneye kujya Imana itazigira igira umugambi wo kureberera ngo abantu batikimirira irimo kureba tagiriya cyokoza nayo birira vango dore ngo naza zaza nk'umujuru kuko nyine nayo irabizi ikora nabi kwiramutsije bayikubita amahini ni benshi abari ubundi impfubye ngewe n'urugero ntago ari nge bahisemo kuba impfubye no urumva umunsi nahura nayo nayibaza ngo wangize impfubye kubera ikisha yansubiza ngo iki ni ugukubita ni ugukosora nta bintu byinshi nigira iveho kandi n'ibintu bigaragara nuko idahari nimbe yaranashoboraga byose ubu yarapfuye hakwiye kujyaho iyo kwisimbura nta mana ihari turi mu nzi bacyuho inzi bacyuho igomba kurangira abakandida barahari hakajyaho ukwiye kuyobora kitwa Imana naho ubundi ibintu by'ikigare n'ibintu by'ubuhumyi ntabwo ibyo byo tuzabigumamo ntabwo twabigumamo ngo tushobore kirananiye ikiganiro kirananiye cyikunanije iki ivuga ibintu byose niko ati mpuhe n'Imana niyo mpamvu izaza nk'umujura tirayikomagura biranditse yuko izaza nk'umujura kuko aba yagiriye nabi ni benshi reba impfubyi za jenoside hirya hino reba impfubyi zagizwe impfubyi n'intambara ya mbere y'isi yose reba bagizwe impfubyi n'iya kabiri y'isi yose reba bagizwe impfubyi na koroni irimo kurimbagura abantu uyu munsi iyo mana nimba ihari nigira ikikora irihe kuko wumva ko abantu babo badapfa nta muntu ukwiye gupfa arapfa guteze kandi hari imana ishobora byose nimba ishobora byose nibeshe abantu byiteka naho nimbe barimo gupfa ni ukuvuga ko ntago ishoboye byose ese ubundi wakubwiye ko ishobora byose buriya yabisobanura ariko hari ukuvuka hari ukubaho no gupfa my friend twagendeye mu Kigali igihe kirekire
abazungu batiyobeje kera bose ko igihe ni iki ngo dufunguke no baratiyobeje bo ibyo bakora byose babikora ku mpamvu zabo kandi zirimo inyungu kuri bo buryo muzungu yaje nkangaha abantu mu nsengero mbo barasenga barahumirije baragira gute buryo barimo gufotora kohereza mu masosiyete menshi cyane ngo dore impumyi mfasha icyo giye abakungutsemo abagucuruje sibyo so abazungu batweje ngo buretse gato ako kantu mpumve gusenga uhumirije yes iyo baje baraza bati eh abantu barimo barasenga bakajya mu nsengero bagahumiriza bakajya bate bakaninaga no hejuru gutya buriya we arafotora kohereza iyo ngiye ati dore izi ni impumyi z'abasazi ni nabasazi uko abantu bamo gukora ibintu nk'iby'abasazi ngizi impumyi z'abasazi mfasha bakamuha amafaranga hari ibintu byitwa za compassion ujye ubyumva burya sa amafaranga ajyamo utekereza akava hehe so ntago igihe twabayemo cy'ubuhumyi dukwiye kugisohokamo umuntu araje akubwira nk'iyo mana uvuga ngo niyo yaremye ijuru n'isi watangiye ubivuga iba hehe nimbe yaremye ijuru n'isi ibahe iba mu ijuru ahime itari yaremye ijuru se kari yaremye ijuru n'isi itari yaremye iryo juru n'isi yabiremye iri yitwa ndiho yari iri hehe nyine yahozeho nyine yaremye ijuru n'isi là je suis d'accord reka mbyemere none nimba ari yaremye ijuru n'isi kandi uyu munsi kayiba mu ijuru mbere yuko iremye ijuru n'isi yabagahe yabiremye iri yari iri mu isanzure isanzure se ninde warishyizeho ryo nayo niyo yarishyize none se itari yarishyiraho yari iri yamwiriho oya diriya bararangiza bakabwira ngo ni amayobera matagatifu ibyo by'amayobera matagatifu rero siyanse na tekinoloji iraje ibishyire hanze iraje ibishyire hanze b'imana iyobora abantu mu buryo buzima kandi buringaniye imana ngo ni urukundo ngo ni umubyeyi ngo niyo yaturemye niyo ngo ngo turi abana b'imana turi abana b'imana gute hariho abashavuye n'abameze neza ese wowe waba uri umubyeyi bamwe ugatonesha umwe mu bana wabyaye abandi ukabica urubozo iyo mana nimbe yari nafite urukundo yari ufite kera uburwara arangiye yarashaje imana ariko yaduhaye ubwenge kuki se kugira ngo tubeho tubeho ntabwo rero wavuga ngo umwe arakenye undi arakize nimba utakoze urakenye kubera ikizo utakoze kandi iyo mana ihari yagukoresheje kishobora byose yagukoresheje nimba yaraguhaye ubwenge ukabukoresha nabi hanyuma uramutse ufite abana none n'imana hari abayinaniye ntishobora byose rero ntishobora byose izabajyana mu icyo gero ntishobora byose izabajyana mu nyine ariko ubwo twemeranyijwe ko idashobora byose ishobora byose kuko barayinaniye nimbe barayinaniye ese buriya ari imana na shitani ubundi niki gifite imbaraga kurenza ikindi niki cyo kwemerwa twemera imana cyangwa twemera shitani uremera ko shitani wese abaho oya tugendere ku byo wemera nge nkunda kugendera ku byo umuntu yemera kugira ngo mufatire muri ibyo ngibyo ku byo nemera nibizwe nyine ku imana ifite imbaraga none se ubu uramutse satani baramukandagiye baramunize ntajya nyeganyega uramutse ufite inka zawe nkaza nkazikunyaga nkazitwara hagati yanjye nawe ninde waba ufite imbaraga Imana niyo yiremeye abantu bose baremwe n'Imana. Kuzinyaga kuko uri umujura. Ukanyihorera. Nkagenda. Hari umuntu wiba akakubwira ati twarana rihaye. None se ubwizo nka wabo zikunze. Izo nka zawe wabo zikunze. Izo nka zo zaba zemeye gukurikira uwo muntu zigiye. Ntiwabo zikunze. Bigaragara yuko rero nimba Imana ihari ikabikora biriya byose ikaba ariyo yaremye abantu. Shitani yarangiza ikaba yararoyobeje abantu batagira ingano ikabatwara shitani niyo nyembaraga nimugarukire shitani muyisenge muyihimbaze kuko ifite imbaraga zirenze z'Imana yambuye Imana abantu bayo kandi Imana irabireberera byihorera nimbi nafite nizo mbaraga ikaba yarabyihoreye nuko idakunda abantu iyo urebye se ubona yaratwaye abantu benshi cyane iki Shitani n'Imana ugendeye ku byo abantu bavuga cyangwa ku byo mwemera mu nsengero nanjye nakubwiye ko nazibayemo igihe kirekire urareba ugasana urimo kukubwiriza yaratwaye na shitani ahubwo gutwarwa na shitani ni umuntu watwaye na shitani akora ibihe bikorwa no muri bibiliya biranditse n'abapadiri barabivuga ngo mujye mureba mujye mwumva ibyo tuvuga ntimukarebe ibyo tugira gute dukora biribwa byo biragaragaza yuko kamere muntu niyo ngiyo sibyo ibintu byose ni business nge na kubwiye ngo mu rusengero urwari rwo rwose wajyamo yaba kwa padiri yaba kwa pasiteri yaba kwa sheye buryo umutwe wiwe harimo amafaranga mbere yuko hajyamo ikindi kintu ni target arimo kuba targetingamo amafaranga ngo muyature yitwarira ajye kwikungaharira kire wowe usigara uri umuntu umeze nk'umukecuru utagira amenyo agutware n'ibyakagutunze ntabwo wemera ubuhanuzi ntabwo wemera ubuhanuzi reka reka reka
guhanuza inemera mibikize. Ubwo se ninde waba urimo guhanura? Ese umuntu yaje akaguhanura ngo Imana yakuvuzeho ibi ngibi, kuki Imana itaza ngo ibikwibwirire wowe iragutinya? Hoye bifite abantu Imana yujuje umwuka wera. Kuki yawuhaye abo ngo we ntiwuguhe kandi nawe uri umwana wayo? Kuko uwo wagiye mu byaha waratambikiye. Wagiye mu byaha kubera iki kandi ushobora byose ukiyakuretse ukagenda? Ni ba bana nyine baba barananiye ababyeyi nyine kuki barananira gute Imana ko ishobora byose yakunaniwe iti? Aravuga ati genda uzagwe kubaho ahandi. Icyo gihe ntago ibifite urukundo. My friend, dukwiye kuva mu bintu twaje dusanga. Imana ni ikintu twaje dusanga ababyeyi bacu bavuga bagira gute. Ariko nimbe twarahawe amahirwe tukiga science, tukiga technology, tukareba kure, nitugire spirit ya analysis, twanalize, dukore ubushakashatsi, dukore research, tumenye nimbi hari koko cyane nimbi tanahari, naho gukomeza kugendera mu kintu cy'icyuka n'ikigare, biriya bibera injiji kandi ntitukirinjiji. Twarize uyu munsi mu Rwanda hari politike nziza y'uburezi kuri bose, abana bose baragana ishuri bakiga. Ntago rero dukwiye gukomeza kuba nk'umuntu winjije nk'ungura mutsugereje imodoka mu cyaro cyaherera abandi yo ngiye abantu bavati dora amashitana araje kubera ikintu ubwa mbere wabonye imodoka ni Imana nayo yaje ari nk'uko nguko. Uyu munsi twamaje kwiga, ntabwo dukwiye gukomeza kugendera ku kintu cy'ikinyoma cyaje gutyo. Dukwiye guhumuka amaso tugakora ubushakashatsi, tukaba muri yasi yo gushakashaka, yasi igamije kugera aho tuva naho tugera. Kuko nituguma mu bintu byabaye mu myaka amamiliyari dashikuru kubitekereza, abantu bose mubaye mubitekereje kimwe, byahindura iki? Uko mbitekereza abantu twese turamutse tubitekereje kimwe, byahindura ibintu muri sense nyinshi, byahindura mu mibanire y'abantu. Abantu babaho mu rukundo, bakaho mu bwubahane, bakaho mu bwuzuzanye. Apana kugira ngo umuntu aza kubeshye ngo ni padiri ni pasiteri usanga ufite n'ubwoba bwinshi cyane, umuhaye n'ibyawe n'ibyakagutunze, urayimuhaye n'ibyagatunze abana bawe, urayimuhaye ngo ni padiri kubera ubwoba yaguteye cyane pasiteri. Icyo gihe abantu twese twabaho mu buryo bungana, icyo ni kimwe. Icya kabiri, tware mu rukundo nyakuri, tukabaho mu rukundo nyakuri, rwa rukundo rugirira umuntu impuhwe, apana rwa rukundo rugufata rukagutwara n'ibyo. Arega njyewe sinzi nimba warageze mu nsengero ngo urebe abantu babahari, sinzi nimba wari wabona umupasiteri cyangwa umupasiteri unanutse wakananu nka gutya. Reka da, abari abantu bacomoye inda, bameze neza, bamamodoka meza, ariko abakristo babo baba bafite iki? Njye hari umuntu nagiye ndubakira, nkubakira hafi no ku rusengero rwose, ugeze mu karere ka Rulindo wahabona. Ni umwana w'umukene w'iki hafi n'urusengero. Nyamara nta n'umwe wigeze atekereza ngo amwubakire. Nta n'uwe atekereje ngo ayo mafaranga ava mu maturo ya collecting bayahuwe umuntu nibura yubake, ahubwo bari bakeneye yuko yagurisha n'utwo afite ubwo ngazana turature. Abantu bagahora bakuremamo icyizere cy'uko ejo bizagenda neza. Hari umugabo witwa Napoleon Bonaparte, niwe wavuze ngo buriya uruhare rw'amadini ngo ntacyo amadini amaze, ngo icyo amaze ni ugutuma abakene batica abakire. Kubera iki? Kubera yuko mu nsengero niho bashukira abantu bakabizeza yuko ibintu bigiye kuba byiza. Haleluya, haleluya. Imbere ni heza mwene data. Ndabizi kuruhijwe n'ubukene, ndabizi kuruhijwe n'ibibazo, ndabizi kuri umunyeshuri ari gutsindwa buri munsi, ariko humura, komera, ushikame. Haleluya. Ibintu nk'ibyo ngibyo byo guhora ababeshya abantu, nta bintu by'ikinyoma byakagombye kuba bihari, hakagombye kuba kuyobora abantu kubizera bizera ikinyene, icyo kinyoma twizera ari cyo kibazo. Urumva rero abantu ngiye baramutse babona ibintu kimwe nk'uko mbibona, baramutse babonye ibintu kimwe nk'uko mbibona, ariko si itegeko ko babibona nk'uko mbibona. Njye mbona yuko haremeka isi yuzuye amahoro, isi yuzuye umutekano, isi yuzuye ubufatikanye, isi yuzuye ubworoherane, isi yuzuye ubwumvikane, aho kugira ngo uzasanga abantu bahora mu macakubiri utuntu twinshi cyane. Ubu nashyizeho icyitwa Freedom Church, nakubwiye ko ari idini rihuriramo abantu bose. Kubera yuko nka jenoside yabaye mu Rwanda yabaye kubera moko, abantu batitonze hazaba na jenoside ishingiye ku madini. Kubera yuko buri dini irashaka abantu babayegendiye baryo, ibyiza twakoze Freedom Church twese tukibera muri rimwe, tukagira ubwo bumwe, tukisengera Imana koko yadufasha, tugasenga Imana tubona yanakora nabi tukayibwira tukoze nabi. Wa mana Imana igaragara pana Imana y'icyuka. Kuri wowe cyaha ni iki? Icyaha nkemera ngendeye ku mategeko agenga ibihugu cyangwa agenga societe. Icyaha ni deviance, icyaha ni ugutana
mm-hmm. ugakora ikibangamiye societe ugakora ikibangamiye community icyo nicyo cyane ubwo no kuvuga ngo kuri ubusambanye ntago ari icyaha uko ubusambanye ntago ngiye nabafata nk'icyaha cyaba icyaha ari uko usambanye umuntu udakuze cyangwa ugasambanye umuntu ufashe ku ngufu ariko igihe cyose mwabyumvikanye icyaha kirese mwishimishije ntago ari icyaha icyo ngiye ngo cyaba icyaha ari uko umufashe ku ngufu kikaba icyaha ari uko usambanye udakuze ariko igihe hari ibintu mwumvikanye ni nkuko mwasangira ibyo kurya nkuko twasangira karahure ku meza nta kibazo gihari ntacyo kandi bavuga ko icyo cyaha kiri mu byaha Imana yangurunuka cyane oya naye si byangurunuka gute nimbe kuko ni cyaje gukora imbere mu aha reka nkwereke tugaruke ku icyo kintu Imana yangurunuka icyo cyaha ahubwo nayo wende yaba yararyohewe kuri Bikira Mariya ntuzi ko bavuga ko Bikira Mariya wabyaranye n'Imana Yesu yari umukobwa ari warasabwe na Yosefu bibiliya niko ivuga ngo arangije ngasama inda y'umwuka wera uranyumvira ngo babyara inde umwana y'Imana Yesu naye si ubwo ahubwo Imana si urugero rubi rwo guca inyuma abantu igatwara n'abagore babandi ntabwo yatwaye Bikira Mariya wa Yosefu ubwo ngubwo ntago ari cyo bishatse ko twaite kandi yarakiri isugi yarakiri isugi nyine yarakiri isugi Yosefu yari yahisemo neza rwose ahitamo isugi ntiyahisemo bihwehwe ariko Imana irangije yo ahubwo imuca inyuma imubyaraho Yesu yamuciye inyuma gute barangiza ngo tugire ikirenge mu kiwe batararyama yoteze rero babyaranye gute nyine babyaranye yari naniye nese yari naniye kureba undi mukobwa utarigeze asabwa n'undi muntu kugira ngo ijye gufata uwasabwe n'abandi ako sagahemu nene abana arangiza ngo tugire ikirenge mu cyayo bwo kugira ikirenge mu cy'Imana byakagombye kuvuga ngo tujye twirwa tujya gufata abagore babandi tubarongore tubabyaze ntago ibyari Yosefu byaramubabaje se urumva nta kundi yari kugira ni kwa kundi inkunga nsanze nka padiri cyangwa musenyeri yandongoreye umugore nagendera mu icyo kigali nkava ntatanyica atagira gute ariko mu byukuri ntagara ibyo ntagara ibyo Imana yakagombye kuba arebye undi mukobwa hariya w'imyaka 18-20 utari Bikira Mariya ikaba ariko ibigenza ariko biriya byose ni ibitabo byanditswe n'abazungu bafite ibyabo bari mu gupropaja buriya wasanga baranagira ngo nibaza bakadufatira abagore bashi yagera nkanga yabo n'ikizungereze cyanjye yagikunda yakirongora ntazamukubitiraho umuhini aravuga ati bajye bamenya ko n'Imana yabinyuzemo yabikoze gutyo ni ibitabo byaje ni soson de livre politique biriya bya bibiliya ni ibitabo biri politique bibiliya nzima ni bibiliya ndimo nandika ni bibiri itukura izazigaragaza byose ka nta muntu iheje nta muntu ifashe nk'insina ngufi kuki wagise itukura na yise itukura kubera amaraso yamenetse atagira ingano mu gihe hariho Imana yakagombye kuba yari stop ibyo ngo ibyari kitigize ibishobora na yise itukura rero arokonesanse izo nzira karengane zazize Imana y'ingome kugira ngo Imana izaza izabyitondere wenda nyuma iyo biri itukura undi uzaza nawe agatekereza ibindi azatekereza kwandika Bibiliya y'umweru ira Bibiliya uyifata nk'iki iyihe iyo ngiye kuvuga ngo yuzuye mu bintu ngo biri politiko byo kuyita iriya Bibiliya nyifata njyewe nk'imbundi rasakure abazungu bifashije ngo bakoronize abantu iriya ni intwari rasakura abazungu bifashije ngo badukoronize baducishe bugufi arega sinzi nimba zende bya colonization ariko buriya mbere yuko habaho ubukoroni wenda inzira yabyo niza amateka nayo ndayazi ntago professor ari ikintu cyoroshye sibyo professor ariko wihaye ntago nayihaye niyo nkwiye ni profesora nkwiye kandi nayo mukanya wavuze uti ikiganiro kirananiye kubera iki urimo kuganira n'umuhanga muganira na professeur oya ndumva ibintu byawe urahakana ibintu isi yose yemeye isi yose rega urabona abantu bose baragiye mu buyobo akaba ari wowe wagiye ngo iki kintu rero cyitwa ikintu cyo kugendera ku bya benshi nicyo gihejeje abagabo batagira ingano mu magereza ngo runako ubwafasha umuhora akajya gutema nange reka nge gutema hakagombye kuba ikintu cya critical thinking ntukagendere ku kintu cyemewe na benshi ahubwo ujye ugendera ku kintu ko ari ukuri ngicyo so ibireba rero na bibiliya warumbajije nakubwiraga ko ibintu by'ubukoroni uko byagenze byagiye bigenda buriya hagana mu mwaka w'1884 habaye ikintu cyitwa conference africaine de Berlin 1884 geze 85
yari igamije gukemura ibibazo bya biri muri Congo ariko kandi nanone inarangiza bigabanyije ibihugu bya Afrika ngo bazaba bikoronize mu kuvuga ngo bazaze gukoroniza yari ibihugu ntago bari kuza gukoroniza ibihugu batazi bari barabanje kohereza bitwa abamisiyoneri aba misioneri ni babandi baje bamamaza ng'iby'Imana n'ibiki n'iki gutyo nabo baje bakurikira bitwa be explorateri Novanga urugendo rwatangijwe na Explorateri abitwa Barenekaye abirwa ba David Livingstone abitwa Mary Elliot Kingsley abitwa ba Speke nabandi benshi niho babanje kuza mu rugendo rwo kwega explore bareba Afrika bareba aho bazakoroniza bareba ukuntu hameze mw'urwo rugendo rero bagiye basangamo abantu bafite imyumvire itandukanye amakominota atandukanye uranyumva aho nga uranyumva neza n'imbaraga zitandukanye Barava ati none se kugiye tuzagere kuri gahunda yacu yo gukoreza bizagenda gutya abo raporo batanze bagiye bagaragaza uko babonye ibintu bati twabonye abantu bagatuza twabonye abantu b'ingufu twabonye arimeze bati rero barava ati nene reka twohereza bitwa missionnaire abe missionnaire bagenda ari abantu barimo kuvuga ibintu by'Imana bagende bagaragaza yuko Imana ari ishobora byose bagende bagaragaza yuko aherwa abakene bagende bagaragaza yuko aherwa abashavuye bagende bagaragaza ko aherwa injiji n'ibiki nene icyo gihe tuzaba tuboroheje imitima aba missionnaire baraje kuko barabikoze ngo bamare kubikora bubaka n'amasengera makiriziya n'ibiki barongera baciyeho baragiye mu kugenda kwabo rero nubwo habaye inama yo kwigabanya Afrika kuko bari baramaje kumenya aho bazajya ari hehe mu kwigabanya Afrika rero bifashishije iyo Bibiliya mu kitwa divise pour régner baraza baducamo ibice ya madini yacu gakondo babona katariyo zamana zacu gakondo babona katarizo batangira gutiramo confusion aho kugira batwice ubwo turicana kubera ibyabo baza bazanye icyo gihe rero iyo mana yaje nibyo bitabo byaje bikaza abantu bica abandi musinga mu Rwanda yarapfuye yanze kubatizwa ntago iyo mana ngiye numva twayihagaciro dukwiye kureba imana nzima tukagira n'ibitabo bizima byatwigisha kubana mu mahoro byatwigisha ubumwe n'ubunyangamugayo nyabwo apana gukomeza kugendera ku bintu byo kugira ngo abantu bajye barya bonyine babeho bonyine abandi turimo kwicwa n'inzara ntago bikwiye buriya nimba umupadiri umupasteri nimba umushehe ari umuntu w'Imana koko yagombye kumva yuko umuntu w'Imana cyane umubyeyi nyamubyeyi arya ruko abana bahaze nyamara abahubwo bararya iby'abana bararya abana nibyaye ndingo by'urukwavu rukuze rwo nk'abana se nibyo barimo badi urumva ngo ariko nanone baravuga ngo burya ibyo byo kuba umuntu abayeho neza aba yakoze kuko nimba wambaye iryo kote dufite undi muhari ya muntu wenda hano mu mujyi Kamembe wambaye imyenda y'inshabure kandi ukabuzi ko kugira ngo wambaye Imana yabyemeye nyine kuki yabyemeye ntago dukoze ikiganiro uvuye he dukoze ikiganiro uvuye ku kazi okay akazi kubera icyo wagiye ku kazi akazi ubwacyo ni igihano buryo nta muntu wakagombye gukora akazi buri akazi ni nk'igihano abantu babayeho neza buri yubundi buri yuzurebye umuntu bayeho neza umuntu bayeho neza ni umusazi umwe n'umwana w'uruhindura mu mugongo umuntu udatekereza nk'uko babivuze bari abazungu koko umusazi nta kibazo afite cyari buryame nta kibazo afite cy'ibyari bwambare nta kibazo afite cy'ibyari burye nta cyo ararya ibyabonye byose uwo niwe muntu buriya ngo bayeho neza niwe twavuga akabayeho neza naho kuba mvuye ku kazi ntagaruko nkishimiye ntagaruko nishimiye gukora Icyanshimisha nuko najya nibera muri hoteli nk'uko nkarya nta gushimishijwe nako none kubera iki nanumvishe ko bakwirukanye kajya kwa president kuri Karama kandi ukavuga ati ni kanshimishije impamvu ntashimishijwe no gukora ariko kandi nanone ngomba kubikora nuko ariko nyine nasanze si yubakitse ariko haramutse hariho Imana abantu bakagombye kuba nk'uko Adamu na Eva ngo babagaho muri Edeni Adamu na Eva muri Edeni bakoraga iki barakoraga barahingaga yanze kumvira Imana barya kwitunda pome ni pome ni mbari ariko ngo ni urubuto rumwe muzari ziri muri Edeni bari baraburijwe ngo ntibakarurye ngo ruzaburwandeze ngo ruzaburwaye cya Imana yimeze nka umugabo ugura inyama akumva ko inyama ari urazirya wenyine ababana n'umugore bakanywa isosi
Inyama se. Ibyo by'urubuto ntabwo njisisi. Ya uko mboje ku ibaruwa nandikiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika ntabwo nayikandikiye. Ese byari byagenze se wagiye kumwandikira byagenze? Nandikiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika ni nk'ibi biganiro turimo dukora byose. Buriya mba nifuza yuko nawe yabibona akabisogongera akabyumva. Nari maje kwanariza mbonye sosiyete turimo, mbonye isi tubamo, mbonye u Rwanda turimo, nsanga ikintu cyitwa inegalite, ikintu cyitwa ubusumbane. Njye buriya nanga ikintu cyo gusumbana kw'abantu, mba numva abantu bakagombye kuba baringaniye. Ariko ibyo byose igihe nari maje kubibona numvaga nta wundi mfite wo kubibwira, kuko burya imvugo mbonera niyo ugiye kuvuga kanzo vote, si ibyo ngiye kuvuga, mfite uburenganzira bwo kubivuga. Aho mbibwira niho ukwiye kubibwirwa, aho mbivugira niho nkwiye kubivugira, igihe mbivugamo n'igihe gihe kiza cyo kubivugamo. Nyuma yo kwisubiza ibyo bibazo byose rero, nasanze nabwiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika nk'umugabo umwe mu bonemera rwose mbona uri mu murongo muzima, numvishe namwandikira nkamubwira byinshi cyane mbona njye byaba nk'igisubizo ku bibazo biri hirya hino. Namwandikiye rero mubwira yuko hagiye ibyumba byo gutekererezamo, abantu bakabaho batekereza, kuko abantu benshi ntibatekereza. Abantu benshi twemera ibyo byose, tubaho twiyemerera gutyo kuko nta mwanya wo gutekereza dufite. Urava ku kazi gutyo, wagera mu rugo ugahura n'abana muza ku ishuri badutumye amakayi, umugore mpinyanya mpibitunguru utekereza rya. Niyo mpamvu namwandikiye musaba yuko hakubakwa ibyumba byo gutekerezamo hirya no hino mu mirenge, abantu bakajya bajyamo bagiye gutekereza, kugira ngo uko tuzagere ku mpindukanya yo, kuko impinduka nzima zihera ku mitekerereze. Mwandikira kandi none musaba ku rwego rw'uburezi rwagira guterwa ahabwa imbaraga, kuko niho hantu niyo pepiniyeri ivamo abantu. Wanditse ibaruwa? Nanditse ibaruwa. Urayijyana Kigali? Ndayifite, nahanganda yifite. Oh, ukaturebe. Mfite ibaruwa nanditse rwose, hanirimwo. Nakizederesibusiyo yayo ndayifite. Wow. Nakizederesibusiyo yayo muri presidansi. Urabona ko ifite nakizederesibusiyo y'ibaruwa nanditse. Ofisi ya perezida. Iyi ni ofisi ya perezida ku ibaruwa nayo nanditse. Naho ibaruwa nayo nanditse yo ni iyi ngiyi, ikubiyemo ibitekerezo. Sinzi nimba nayisomera wenda ababakurikiye cyangwa nimba isome yose cyangwa nsome ibitekerezo. Okay, urumva hariho umwirondoro wanjye, hakaza impamvu gutanga ibitekerezo. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mbanje kubashimira byimazeyo ku bwaheza mugejeje u Rwanda n'Abanyarwanda. Munyemerere kandi mbashimire bihebuje kubera ubwenge, ubumenyi n'ubushobozi bibaranga mu bwitange bwinshi n'urukundo mugirira ikiremwa muntu hirya no hino ku isi. Mbashimira ijabo n'ijambo mwaduhaye nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nabasaba ko mubinyemereye mwangenera umwanya n'igihe nkabagezaho ibitekerezo byanjye ku ngingo zikurikira. Mu bushishozi n'ubunararibonye bibaranga, wenda mwakuramo ibidufasha gukomeza kubaka u Rwanda twifuza, cyane ko twabijeje bivuye ku mutima ko tutazabatererana mu rugamba rw'iterambere. Ingingo ya mbere rero zari ingingo enye. Ingingo ya mbere, nari nkeneye kuganira na nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubaka kaminuza yigisha imiyoborere myiza, ikubakwa mu Rwanda kandi ikabitirirwa, ikitwa Kagame Excellent Leadership University, hagamijwe ko imiyoborere myiza iba umuco mu Rwanda, kandi mwe tuyikesha mukatubera urumuri muri byose none n'iteka ryose. Yari ingingo ya mbere nkeneye ko tuganiraho kubera n'imiyoborere myiza. Ingingo ya kabiri, ingamba ku iterambere n'imicungire myiza y'urwego rw'uburezi mu Rwanda, uburezi butanga ibisubizo kandi bugera kuri bose, umusingi w'iterambere. Ingingo ya gatatu, kubaka ibyumba byo gutekerezamo na banki ibitekerezo hirya no hino mu mirenge, hagamijwe guhanga imirimo, gusigasira iyahanzwe, hirindwa ibihombo no kunoza akazi mu nzego zose. Ingingo ya kane ari nayo ya nyuma, ingamba zo guhuza umuvuduko w'ubwiyongere bw'abaturage n'umuvuduko w'ubukungu bw'igihugu. Murakoze, muhorane amahoro, tubahorane nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Iberi wasaga ndayisenga. Ndumva niyo baruwa nanditse. Hari icyo nari ngeneye ko tuganira kuri ziriya ngingo zose mwumvishe navuze, ariko ahanini hagamijwe ko nibura twaba u Rwanda rubera icyerekezo abandi, rubera ishusho nziza abandi, bakatwigiraho aho abantu bakwiye kuba baringanira. Kuko buriya ngiye mbabazwa niyo mbonye imishahara mu Rwanda uburyo imeze. Aho usanga umuntu umwe ahembwa umushahara ukubye inshuro hafi ijana z'uwa mugenzi we.
ntago ibyo bintu bisobanutse ntaje no byo ntago bisobanutse kandi bitero ariko n'ubushobozi bwawe muri mu kazi kawe mu kazi se noneho akazi iki abantu bundi banganya diploma abantu banganya amashuri bakagombye guhembwa amafaranga ngana bose baba baravunitse kimwe nimba uyu ngwa ahembwa menshi uko ari ministri nange naba ministri ariko ntago twese tuzaba ministri nge ndi mwarimu kuko niwo mwanyu uhari ariko nkwiye kuba mpembwa nka ministri kuko nange wamungira nabawe yes imishahara yakagombye kubiringaniye y'abantu banganya amashuri bose baba baravunitse ahubwo wenda bagatandukanira ku kitwa prime de responsibility Ndumva byose ni ibintu nari ngamije kugira ngo tube twaganiraho. Nta feedback wabonye? Ambo urebye feedback narayibonye mu buryo bure direct wenda ntago nagiranye direct contact nawe ariko uko biri kose harabo twahuye tuganira nabo kandi burya president afite abamuhagarariye. Burya nubwo naganira n'umuyobozi w'umudugudu buryo mba naganiye na president kuko ni uhagarariye president w'umudugudu. Harabo naganiye nawe rero nabo kuziriya ngingo. Kandi uko biri kose hari bigenda bikorwa umunsi ku munsi nyuma yuko tunanditse iri yabaruho. Okay, ati nyuma yuko ntabwo nta kintu byigeze bikugiraho byibaruwa wenda ngo nk'ingaruka mbise. Ya. Oya nta ngaruka mbi nigeze ngira ahubwo ingaruka mbi naje kuzigira kubera ibiritukura. Niho naje kugira ibibazo gutyo abantu bansanga mu icapiro ryayo bangira naye barampohotera ariko kandi nabwo nubwo ibyo byose byabaye ubutabera bw'u Rwanda ntago bwababembekeye bwabahamije ibyaha burabahana uretse ko nta nishimiye wenda imyanzuro yabyo neza kuko hahanwa batakagombye guhanwa hahanwa batakagombye guhanwa none icyo ni ikibazo kigihari abantu bagomba gukomeza bakaganira bigakemuka ariko nuko nyene niyo si turimo ariko ibintu buhoro buhoro bizajya bigenda bijya ku murongo bizakemuka bizakemuka cyane urakomeje rero urugendo rwawe ati umpirira amatwara haba mu bijyanye na niyo bukamana kuko nicyo turi kuganiraho ubona se ibi bintu byawe ko abantu benshi babyumva bagatangara ubona utazagera ngo ugacika intege kabivamo nawe ugakurikira umurongo niyo bukamana abandi bakurikiye wenda sinzi abo wita benshi ari bande ariko nkaba nagerageje kuganira nabo niyo ndeba ama comment ku biganiro ngira n'izindi social media nyinshi mbonamo yego abantu batwawe arega buriya ibintu wanyoye imyaka y'ubuzima bwawe bwose nimbe warigishwe inyigisho za kiliziya gatulika cyangwa za giporo cyangwa z'icyo ukazigishwa imyaka yose ukarinda ugira imyaka 30 ntago ijambo rije uwo munsi rahita ari guhindura njye icyo ngamije nuko abantu batekereza otoma bagafunguka bagapayuka bamitekerereze kugira ngo ducukumbure ukuri nyako nta kindi ngamije singamije kugira ngo nimbe uri umukatolika nkukure mu gatolika yawe singamije ngo nkukure mu baporo bahe cyangwa mu bisilamu bahe cyangwa mu bike ahubwo ngamije kugira ngo nkufashe nkwereke nkubere urumuri utekereze ko hari n'ibindi byatekerezwa wowe ubihuze wikuriremo kuri nyako kandi abari ko kubasha kukuyobora ariko mbere bajyaga bavuga ngo Yesu Kristo ataradupfira ataraducungura Imana yahanaga abantu direct niterabwo buryo rya iterabwoba niterabwoba nuko bese ahubwo nari ngiye kuvuga nti nuko yadupfire kare mu yapfiriye burana urimo oya nge nimbe yaranamfire ntazongere kumpfira nge umuntu nemera wampfiriye ndapfiriye na Fred Gisarwige amabyo ndabyemera uko byarabaye narabibonye ariko kumbwira ngo Yesu yarapfuye yapfiriye iyo ngiyo nimbe yari yibye ibitoki by'abaturage nimbe byagenze bote ntago ibyo bindeba nge ntago bindeba so ibintu byo bazana gutya bajya kugaragaza imana bakagaragaza umuntu w'umuzungu bajya kugaragaza shitani cyangwa urupfu bakagaragaza umuntu w'igikara nkatwe iyo ni colonization dukwiye kurandura burundu dukwiye kubirandura rwose bituzanira uwo Fred Gisarwige mwe wabona imba n'intwari wabona iyi wabona twe dufite izacu ntwari tugomba kwemera intwari ziwacu kubera iki tujya gusenga ibyo tutazi Yesu uramuzi waramubonye
hari foto yiwe nibura bavuga uti koko uyu muntu niwe koko muri kiriziya se muri kiriziya hari ayo hari ayo yimanitse hari ayo yimanitse rero uri washyira intware ubakashyira umuntu tuzi naho yavukiye bakajya bajya kuhasura rwose akaba ahantu ho gutemberera abana b'abanyarwanda benshi bazaba intware ariko nibava Yesu tutazi tutamenye tutagize gute yakabiturufa abantu barisha gusaba nyamadini barisha bakiberaho batunzwe n'amaturo y'abaturage ibyo bintu dukwiye kubica n'abapadiri n'abapasteri nabashe bakafata amasuka bakayoboka ibishanga bagahinga umusaruro kaboneka pana kumva ko bazajya barisha karimi karyoshye iherezo ryabo rikwiye kuba rigerwaho rwose ibintu bikarangira tubakora amaboko mu mfuka bakora turimo tw'amaboko bakora turimo tw'amaboko cyangwa bafata ingwa bigishe bigishe nimba ari filozofiya bayigishe nimba ari iki nibigishe pana kuvuga ngo bazajya bajya kwirwa bari hariya gutya imbere ngo kurari tari niba rangiza bahereza umuntu akantu kangana n'icyo ngo baramuhagije n'ubundi ugatambire n'ubundi ugenda udandabirana inzara yenda kuguhitana ni igitewe cy'ibijumba baguhaye se nibura ngo uvuye ngo uragenda ugere mu rugugabure naba ari gukorera imana no gukora stand wahita munde nge nta numwe nahitamo nakorera iki nakora ibyiza nakorera societe nakorera abantu aho gukorera imana cyangwa gukorera shitani nge nakorera abantu kandi nkabakorera ibyiza umuntu akubwiye ngo imana iguhe umugisha nago abyemera nabyikiriza nabyikiriza rwose kuko wende ishobora no kubihari simvuga ko itahari ngiye ntago njya mvuga ko Imana itabaho ishobora kubibaho cyane ibeho ntibaho kuko sinayibonye ariko kandi naho nishobora kubibaho kuko ibitariho byose ibyo ntabwo njye byose nuko atari Imana ishoboye byose nta byose nta Imana ishobora byose ihari ahubwo turashaka kuyitora aka amatero yo gutora ishobora byose ariko ishobora byose yo ntayihari ndetse niyo ngiyo yitanashoboye byose ubu ngunge mbona ko yapfuye ntayigihari yarapfuye n'ibitanapfuye yagiye kwishana mu bihuru gukirihishira mu iri mu ruzerero ko yumvisha abakandida bamaje gutama kandidatire ubwoba bwarayitashye yagiye kwisha niyo mpamvu bona nta kintu kirimo gukoreka nacyo usaga usaga we ese wa mugabo we hari ibindi ari bitabo bigeze usoma wewe uvuge ngo hari reference mfite ku bintu mvuga yamba nasomye ibitabo byinshi nandika n'ibindi nanjye wenda ntabyo nakandika ngo mbisohore mbishyira hagaragara kubera cya kibazo cyaye kari mu muri inkamu y'abantu ariko birahari byinshi nasomye ibitabo byinshi ntago waba professor utarasomye ibitabo ntago naze professor hari butike wabuze yanditseho ngo tugurisha professor buryo ubona professor cyangwa se ukagira professor kubera ibyo wasomye ibyuzi nibi ngiye ndimo kuvuga gutya ntago wagenda gutunga ufite degree nk'iyo ngiyo ukabuhemberwa aho wigisha iyo ufite iyihe nka mpemberwa actually mpemberwa bachelor degree kuhemberwa bachelor kandi ufite professor njyewe ntago buri ibyo nkora akazi kanje ntagari kariya akazi kanje ni ugutekereza akazi kanje ni ugutekereza ubu nibwo ndi mu kazi urahembwa nande ubu nibwo ndi mu kazi nzahembwa n'isi mpembwe n'isanzure isi ikahemba nabi isi izampemba mpembwe n'isanzure buriya umushahara iyo uvuze ngo isi ihemba nabi biterwa n'icyo ushaka njye icyo nshaka rero ntekereza ko isi ari izakimpa n'isanzure rikakimpa naho biriya mbamo ntago ari akazi kanjye ni ugutekereza nageze ngo kubera ko wavugaga ati ntabwo Imana yarema abantu basumbanyije imibereho ubukire ngize ngo rero ahubwo wakavuze ati njyewe nanjye bitewe n'uburyo n'ubuzima ndimo sinshaka kuba gutya ubundi ubona ubukire n'ubukene biterwa n'iki ubukire n'ubukene biterwa na inegalite nyine ni bya bindi biterwa na bibiliya biterwa na bibiliya biterwa na korowani biterwa n'imana iyo mana bavuze bakayigira nk'ikintu kigishyitse nicyo kibitera ariko biramutse bivuyeho icyo gihe abantu babaho neza haramutse bavuyeho nk'ibi bintu by'amafaranga abantu bakongera kwisubira muri bagakora icyitwa roture aranature hari umugabo witwa voltaire wabivuze roture aranature
abantu bakongera kibiroho bambara ubusa mu mashyamba bibera ari inzerezi batoragura amapera bagira gute hariya nta muntu warutagundi rwegiye mu mateka ukareba mu gihe cya paleolitique neolitique mesolitique urareba ugasanga abantu bose biberagaho gutyo muri gatering biberaho batoragura bagira gute buri wese yanganaga nundi nta wayobora gundi abantu bose baranganaga so kugira ngo twongere tungane rero ibintu bya inegalite biveho nuko twakora turara natire nta kindi Iyo Bibiliya yawe yamaze kugera hanze Bibiliya yanjye yageze hanze ubu nayo wayisomye kuko kuba wumvisha igitekerezo ubwawe ukanayibazaho byinshi nuko wayisomye ntiwabaza ibyo utabonye buri irahari irahari kandi yageze hanze kuko nimba ukoze ikiganiro ukayimbazaho nuko uyizi nuko ihari Irahari hari abayisomye ni benshi. Nasomye Bibiliya ndi kuyamamaza. Usaga abantu bakubona gute? Abantu buryo bambona muri community benshi bambona nk'igicibwa, bambona nk'ikivume kubera nyine gutekereza bihabanye na rubanda nyamwinshi ariko kandi nanone abatambona nk'ibivume babandi bemera nabo bemeye kwibivumwe ku mana kuko ku mana ugendeye kuri biriya uwo ari we wese ufite ubwenge mu mutwe yabaye ikivumwe yabaye igicibwa buriya na damu na yevi cyaha bakoze nuko bagize ubwenge bakajya kurya kiriya giti nyine kugira ubwenge nibyo byatumye abantu bahinduka nk'ibicibwa niyo mpamvu cyo giti hari ubwo ni iki Icyo giti sinkizi sinanashaka kukimenya umuntu uwo ari we wese yarutekereza bitandukanye n'uko abandi batekereza inshuro nyinshi abameze nk'abo birivuga bahishwa ubwenge bamubona nk'umusazi bakamubona nk'utuzuye mu mutwe ariko eno ba bandi bo bemeye kwibigumuke kw'iyo mana nyine yemera injiji bo bakagira ubwenge bamubona nk'umufrendi bakamubona nk'umuntu bakwiye gukoparekinga bakamubona nk'umuntu bakwiye gusharinga amayide bagamije kugira ngo bayobore abantu mu rumuri bagamije kugira ngo bareme impinduka nziza muri community y'isi muri rusange. Basa. Kagushimire ibintu byawe ni byinshi. Urumva ngomba kuzagira n'igice cya kabiri ubwo ndashaka ko nzazana ndi umuntu w'impuguke umukozi w'Imana w'umpasteri mu bya Bibiliya. Bahuze. Kuko Bibiliya neza uyiciye amazi. Oya banyirayo ntibumve ko mbaciye amazi cyangwa ibyo mbiciye amazi ahubwo bumve yuko njye niko mbibona hari uko mbibona nabo hari uko babibona ntidukwiye kubipfa ntago rwose ntagira unyumva nabi ngo yumve iki kiganiro wenda nyumve naba mbona ukundi njye nuko mbibona kandi nuwo njyewe ariko nabo nibo gusa ibyo mvuze nimba bashobora kubinywa bakabisogongera bakagira icyo babikuramo bashyireho comment ubwo araza kutubwira muri comment abantu badukurikiye ariko umuntu ushaka kuvugisha kuri telefone yakubona te ya hari ukeneye kumvugisha kuri telefone yampamagara nta kibazo telefone yanjye ni 0788 62 75 66 ugishobora gusenga oya ntabwo njya nsenga ntabwo ujya uririmba ntabwo njya kuririmba ndaririmba ngira n'indirimbo zanjye zihimbaza Imana oya indirimbo zanjye wenda kereka nk'ukiriho akapelo ukayumva gatoye sinahisemo kubaho sinahisemo kuruha sinzi iyo navuye n'icyo naje gukora mbayeho mboroga mbayeho ntakamba ishavu n'agahinda ku mutima wanjye ntabyisinariye ntabyisinanyoye amashereka ya mama n'umuruho wa mama aruhira ababosi nibyo byampaye ubuzima umwana w'umuhanda utungwe na pubere hari igitero kimwe kivuga ngo hari igitero nkunda cyane kiravuga ngo uravunika cyane ugahinga ibijumba cyangwa se ibitoki nyamara iyo byeze biribwa n'ababosi bo bafite ifaranga bashukisha abatindi batagira ifaranga urumva ndi n'umuhanzi ndi byose ndi n'umukinnyi w'amafilime hari filime yitwa Fande Gito bashobora kuyireba nayo iri hirya hino rwose kuri YouTube channels nyinshi zitandukanye irahari ndi umucurabwenge w'iyo filime umucurabwenge kuririmba ntabwo urajya muri studio ambaho kuririmba ntabwo najya muri studio ariko ndimo ndabiteganya
kugira ngo njyeyo stiri haracyari cya kibazo cy'amafaranga. Nicyo kibazo nkifite, ariko mfite byinshi, ari ibitabo mfite byinshi cyane bitagira umubare. Bimaze kuba bingahe ibitabo ibyo wasohoye? Ngira ibitabo bigera muri 12. Ngira ibitabo bigera muri 12. Bibiliya yo n'imwe. Bibiliya yo n'imwe. Ubwo na Bibiliya nyibariyemo muri ibyo 12. Ndagushimiye cyane, ndagushimiye. Nanjye ndagushimiye cyane. Umwanya wawe umpaye, abantu ubwo bajye muri komenteri baduhe ibitekerezo, batubwire ukuntu babyumva. Si umugabo mw'abantu mwe. Yayobye tugarurire hafi, cyangwa se hari n'abagiye kuvuga ati nyamara ibyo ari kuvuga bimeze gutyo. Ubwo murabishyira mu bitekerezo byawe, gusa njyewe njye mfite imyumvire yanjye. Imyumvire mfite cyangwa se uko nigishijwe cyangwa se uko nemera. Nemera ku Imana ibaho. Nk'umukristo nkemera n'umwana wayo Yesu Kristo, umwami wacu wasamwe ku bwa Roho Mutagatifu. Abakatolika nibo bajya bavuga ngo akababarira ku ngoma ya Kosi yo Pilato, akabambwa ku musaraba, agapfa, agahambwa, akamanukira mu irimbi ku munsi wa gatatu, akazuka, akaba yicaye iburyo bw'Imana Data ishobora byose. Ahazava aje gucira imanza abazima n'abapfuye. Azaba acize imanza ko byose ngo bizwe ibyaye cyose. Azaba acize imanza yakuremye ngo azi ibizakubaho byose. Urubanza ni uruhe ko yaruciye akikura? Babandi batambikiriye twa turi kuvuga. Babana bavuye mu rugo umubyeyi akabareka. Ntama yagiye. Reka dutegereze. Za ntama zagiye. Urakoze cyane, ndagushimiye. Gushimiye ku mwanya wawe uduhaye. Muri make harimo ibintu wavugaga nkumva ni ibitekerezo byiza byiza cyane. Harimo ibintu byiza wavugaga ariko hari n'ibindi tutakemera nkaho, kuko nk'ahantu uvuga oya, buriya impamvu nta yindi ni uko hari ikintu cyitwa relativisme culturel, kandi navuze ku kintu cyitwa interdependence and unity and diversity. Ntabwo ari ngombwa ko duhuza ijana ku ijana kuko uri wowe nanjye ndi njyewe. Turamutse duhuje ntabwo naba ndiho cyangwa we ntiwaba uriho, haba hariho umwe muri twe. Niyo mpamvu rero tutabuze ijana ku ijana kuko n'ubundi turi babiri, ntabwo turi umwe. Ndagushimiye cyane, urakoze. Yego, namwe murakoze, mugira amahoro. Yenda savura tsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo gwiza kandi rugendo ruhire.